Amakuru MAKONIKOSHWA. Ni meza. Eh dore no mu nzira kakiru urava he urajya hehe ko wabuze? Irigane je mba ndi muri quartier no ntuye. Utiyagana hehe? Hano hafi. Hano hafi abo mba ndi mu gutemberana. Abantu bamwe baravuga ngo barakubuze ese mu byukuri waburiye hehe? Ntabwo nabuze mu kazi nkora ntabwo nabuze kabisa. Wenda abantu nuko batagiyangira ngo umwanya wo kureba ibikorwa. Wenda bashobora kubategekurikira ibikorwa byanjye ariko ubu ngubu bafite ibikorwa kabisa ntabwo nigeze mbura. Ubu muri ino minsi twegeza minsi mikuru ya Noheli n'ubunani abakunzi babo bahisha iki? Abakunzi banjye ikintu nzi hari igitaramo nzakora kuri Hilltop Hotel kuri Poolside icyo kikaba icyo kizabaho. Ikindi cya kabiri nkaba afite indirimbo izwi ubu ngubu yitwa Gahinda video yayo ngira ngo irimo muri video nziza niko abakunzi banjye babwira ko ari nziza. Uzi ko ari nziza? Ndabizi. Noneho ndagira ngo tuganire gatoya. Iyo witegereje umuziki nyarwanda n'abahanzi nyarwanda ubona kugeza uyu munsi harimo izihe nzitizi, nicyo wabivugaho? Inzitizi muri music zihoraho kandi zizahoraho kandi naho music igeze ni heza. Ariko ni heza mu rwego rw'ibihangano bihari ko ari ibihangano byiza. Ariko tugiye ku ruhande noneho rwa income imyinjirize y'abamizisi kabisa ntabwo bimeze neza. None ubona ari impamvu ituma umuziki nyarwanda utagera ku rwego mpuzamahanga? Icya mbere iyo habayeho ibintu tuvuge nk'ubu ngubu ushobora kubona abahanzi bacu benshi bari kujya cyane ku music nk'iy'aba Nigeria. Twebwe ntabwo tugerageza gukreya uburyo bwacu music yacu nk'iyacu yacu mu gihugu. Kandi urabona iyo ku mpuzamahanga hagomba kuba hari ikintu bamenya ko ikiva mu gihugu runaka. Nk'uko umva Tanzania music ivayo ubu yumva ko iyaya Abatanzania. Nk'uko wavuga Uganda iyaya urayumva. Abanigeria bumva, Abakongo urabumva. Urazita gusanga ibyo bihugu cyane cyane bifite uburyo bwa music yabo y'umwimerere aribyo bidomina. Natwe kandi tukawumbindi bihugu noneho bikurikira abadomina gukora nkabo. Iyo dukora nkabo tuba tubafasha kongera promotinga ya style yabo. Kandi bo bayizwi nka banyirayo. Ikintu navuga wenda ni abahanzi kubasaba turebe ikintu twajya dukora natwe dushaka uburyo bwacu. Tugire market music yacu ifite iti uyu ni umwihariko wacu. Icyo kaba izo nshingano mva twafata. Ikindi cya kabiri hagomba kubaho abantu bakurikirana music bazi music kabisa. Ariko music yagiye cyane muri showbiz. Ikintu cya talent kiba kirabangamiwe gake. Impamvu uvuga showbiz umuntu ashobora kuzana amafaranga agakora indirimbo ntiyuzuye iracyari mu buryo bwo kuba wumva yakabuze ibindi ubundi buryo kugira ngo yuzure. Ariko ikagushyirwaho imbaraga muri promotion ubwo ikabibaye ikitwa hit. Ariko mu buryo bumwe ugasanga mu byumweru bibiri ntabwo ukiri hit. Aha, uvuze ku kantu abantu benshi bajya bibaza niyihe mpamvu ituma umuhanzi runaka asohora indirimbo igakundwa cyane mu kwezi kumwe igata iyoyoka igata yibagira? Nubona biterwa n'iki? Nuko abantu kenshi abantu ba promoting iyo ndirimbo baba bafite ubumenyi buke kuri music. Nano nyiri indirimbo akaba afite ubushobozi buyishyiramo ibishoboka byose tuvuge nk'amafaranga igakinwa. Abantu buriya abantu turirimbira bo bakurikira n'icyo bumva kuri radio ko inshuro nyinshi radio nabo bagira uburyo bumva ibihangano bishya. Noneho muri iyo cyano indirimbo yaba itaziye ku rwego ko ari nziza bituma abantu bumva yuko ariyo nziza. Noneho mu gihe gito bakumva kandi wenda hari iyindi nziza wenda ivuye hanze bagahita bumva ko ya yindi batabayitera mbese icyizere. Icyo kiba impamvu zimwe mu zimwe kuko hari umuntu kuko indirimbo yuzuye ubuziranenge cyangwa indirimbo yuzuye ishobora no kumara umwaka idakinwa. N'indirimbo nyinshi nagenda nk'uhaye ingero ariko kenshi ugasanga indirimbo yamenyekanye baturage bayihanahana ku matelefoni. Ugasanga ubundi igigeze mu club ugasanga none radio zitangiye kuyikina. Ako wenda kandi nawe ntizikine cyane kuko ziba zidafite kuko pressure ntabwo ijya ku maradiyo. Ariko abakora ku maradiyo bamwe hari ukuntu bajya mu tuntu tw'udusikotsiko ugasanga indirimbo irakinwa inshuro nk'icumi bisa nk'aho ifitanye kontra na radiyo. Kandi mu kuri
idafite ubwiza bufite uva n'indirimbo ikwiye gukinwa izo nshuro hari zindi hari abantu bato kuba bafite indirimbo zikaze ariko bazindirimbo kukidakinwa so icyo ndasaba abavandimwe wowe ubona biterwa n'iki biterwa nuko kenshi tuba dufite abantu badafite ubumenyi buhagije ku kintu cya music ntibakina indirimbo zikwiye izikwiye sivuga ngo tuzigomba gukinwa zonyine ariko zigahabwa umwanya kuko turi ku promote ibihangano byacu bijye ku rwego mpuzamahanga ariko none iyo batazikina bagakina noneho iziba zifite abazikurikira cyane kuko si uvuga ngo umuntu yasohoye indirimbo ugomba kujya kwitunarika kuri radio buri mwanya uhamagara nyine indirimbo no siko bimera indirimbo igomba kugira cyane kuri radio nkavuga ni radio runaka ngomba kwiha igihangano cyanjye urabyumva tukaba twanagira n'amasezerano nkavuga ni radio iyi kubera nkeneye promotion gukora ni radio njyewe nyisabye ko yanyine indirimbo wenda umwaka cyangwa imyaka ibiri mu buryo bwose kugira mbone promotion wenda ikigaragara ni uko wenda utunga agatoki bamwe mu bakina indirimbo na bamwe mu bahanzi se nimba hari nk'umuterankunga waza gushora imari ngo azamure muzika nyarwanda yabigenza gute mu gihe kirimo akavuyo yenda nimba ariko navuga mbanze nkosore maho ngaho sindi gutunga agatoki abantu runaka ndi kuvuga uburyo byagakozwe n'uburyo bikorwamo wenda babutanogeye kugira ngo ibihangano bizamuke ku rwego mpuzamahanga kuko ikintu cya mbere iyo ugerageza kuvuga ngo abanzi runaka ntabwo bashoboye kandi bashoboye ukazana n'uvuga ngo ugomba kubasimbuza abahanzi runaka buriya hari ishyamba iyo ishyamba utemamo ibiti binini hasigara ikigunda kuko ishyamba rifasha icyakabaye ikigunda n'ibyo kuva mu ishyamba ishyamba rizamukira mbiti binini ubwo ushaka kuvuga iki icyo nshaka kuvuga ahatari abahanzi babishoboye bakomeye abatoya ntibashobora baraza nabo bajya aho nabo bakagwa mu cyaba aba barutaho baguyemo abanzi bakomeye bagomba kubaho kugira ngo abazamuka bagire babe bafite intumbero kugera kuri bo cyangwa kubarenga ubwo music nibwo ishobora kurenga ikajya ku rwego mpuzamahanga ariko ntabwo uri bumbwire ngo umuhanzi ngo yasohoye indirimbo amezi atatu ngo ari muri award uramwishe umuhaye challenge nini imuremereye ntabwo arashobora none se niwe uyishyiramo kuri wewe bigenda bite uko bigenda uko indirimbo iba yarakinwe no kujya muri za award niko biba bimeze za award ntabwo ziba zifite agaciro bivuze ngo ushobora kuba ufite agahinda ko utajya muri award no njyewe sinkorera award wari kuba ndashaka nkubaze ugiye kumpa interview siduhuye ntabwo twari dufite randevu usabye ko dukora interview ni ukunzi izina ryubakiye ngiye kuri kuntuzi ku marushanwa none nimba ari nk'umuhanzi ukizamuka utari wamenyekana niyihe nama wamugira muri urugendo rwawe ko aba hari wenyine habaye itiku riba ryavutse hakaba uwari ukwiriye agatikurwa itiku bamwereka n'uko bambigenza ibyo kandi rurabizi nawe uri mu industry nitujya ngaho kugira ngo turajya ku ruhande kema ko ndo umuhanzi mukuru hari ibintu mbona mu industry nimba ntabivuzeho nkavuga ngo ndeke kubivuga kugira ngo ntatwarwe iki nawe ntaziriki birasigara aho ngaho noneho hari ikintu bavuga ngo ushaka ko ikibyimba gikira aragikana kikameneka noneho nagira ngo urase ku ntego ibyo bibazo bituma muzika nyarwanda idatera imbere ni ikibyimba n'igishaka kimeneka ni ibintu bimwe mudufashe umuntu niba ari umunyamakuru aba umunyamakuru umunyamakuru iyo atangiye kandi gushaka ari gutangira kuririmba atangira kuba ikibazo ku bahanzi atangira kugira udutsiko ugasanga arahigahiga korabo umunyamakuru yari umuhanzi akabona ko umunyamakuru byakunda kukabaza agaciro k'ubuhanzi ariko ubanje kuba umunyamakuru nyuma ukabona ko ufite potential yo kuba wakina indirimbo zawe kuri radiyo ugashaka kuba umunyamakuru ubu ugiye gutangira gukora ubutsiko kuri radiyo kandi ku mutungo wa nyirawo none se kuzi ko hari abantu bafite impano nyinshi afite impano yo kuba umunyamakuru no kuba umuhanzi abireke tekereza ubaye umukinnyi w'umupira ugashaka no kuba umusifuzi reka dusoze duha aka kapera k'indirimbo yagukunda gatoya yo ukunda ze bakunze bakunda ndabizi ndabikora muri ubu buryo sinarize ko wababaye hendukira ngo
chizaga enda urombarchi kubonane yego yego yebonane makomakombe nkuko munzi nkunda kuragira nkunda gushora nkunda gucyura vugiriza mfite akironje kanje yemwe ngo naryamye nanirwa gusinzira ndabyuka ndicara ndatekereza.